Ishimwe Jean Claude ni umusore waruvuye mu karere ka Muhanga mu murenge wa Nyarusange aje gukora akazi ko mu rugo mu murenge wa Nyarugunga mu karere ka Kicukiro. Ababyeyi b'uyu mwana baje kwakira inkuru itari nziza yuko uyu mwana wakoraga akazi ko mu rugo ngo yitabye Imana ari kujya kwa muganga. Bahise baza vuba na bwangu, bageze kwa muganga basanga uyu mwana wabo Jean Claude yamaze gushiramo umwuka. Kuri uyu wa kane nibwo abo muri uyu muryango inshuti ndetse n'abaturanyi bazindukiye ku bitaro bya Kacyiru baje kureba umurambo w'umwana wabo ngo bajye kumushyingura mu irimbi rya Nyamirambo. Ubwo bahageraga bahawe umurambo wabo nk'uko bisanzwe, dore ko hari hariho n'amazina ya nyakwigendera. Bamugejeje mu rugo bari guhagurukiramo bagiye kumushyingura, barebye umurambo bahawe basanga uyu murambo waratwitswe cyane ndetse bigaragara ko yanishwe urubozo. Abo muri uyu muryango baganiriye na BTN TV babigarukagaho bagira bati: Ribu yahamagaye Ribu ya Nyarugunga, si ya Nyarugunga, yahamagaye Ribu ya Muhanga. Ribu ya Muhanga baza batabaye bagira ngo ni umuntu wenda bavuze ko ngo umuntu ngo yapfiriye mu modoka bamujyanye kwa muganga. Umuntu umeze kuriya yaba yarapfuye agiye kwa muganga cyangwa yavuye aho ngaho yapfuye. Afite nibikomere se ni umuntu baramubaze mu ijosi ryose barari baze amara bayakuyemo ari hano hasi amara ari hanze. Itsina baragikase. Urabifotora urabibona uri umunyamakuru. Ntaki ibiganza barabihinnye mbega uwabikoze ntabwo ari umuntu. Uwagaragaza uwo muntu akamushyira mu ruhame rwa benshi nkuko natwe duteraniye ahanga. Turababaye, turababaye cyane. Nagiye muri moruge mpageze muri tuburi cyo gukora n'abantu bakora muri moruge bakagira icyo badufasha. Baravuga ati ni mwirwareze cyangwa mugiye gukoresha indi serikeye uno muntu abashaka kwirwamo. Mu by'ukuri njyewe aho yakoraga ntabwo mpaza, ariko hari ubuyobozi guhera mu nzego zo hasi. Twese ubuyobozi bwacu burubakitse guhera ku rwego rw'umudugudu n'isibo n'akagari no mu murenge. Ibyo byose ntabwo ibintu byagera mu murenge bitavuye mu isibo no mu kagari. Akatubwira ati tugende dufate umurambo. Papa wari umusaza atishoboye nta bushobozi afite bwo kumushyingura ngo nimwe mubyikorera. Ubwo ku buryo n'umurambo bawuduhaye baramukoreye iricarubozo, bamukase ubugabo, baramutwitse, baramutera ibyuma ahantu hose, bararangije baramutwika baramutwika. Ahantu hose umubiri wose uratwitse, igitsina baragikase baragikase baramushahuye mbese. Hanyuma n'umurambo barawuduhaye ariko nta otokisi baduhaye, nta attestation de décès bigeze baduha, baduhaye umurambo wonyine. Umunyamakuru wa BTN TV mu gihe yarakirimo gutunganya inkuru yaje kumenya andi makuru yuko umuryango wa Manirakiza Wilson waruje nawo kureba umurambo wa Sibomana Fideli, uyu ni umwana wabo ngo wapfiriye mu karere ka Bugesera mu murenge wa Mayange, ngo ari kubikarangira umurambo batawubonye. Aha hari ku murongo wa telefone. Nose mwebwe umurambo wacu nyine nuriya utwitse una ubabakuyemo n'amara bo abajyanye imbere bajyanye iwacu. Ubwo mamaze uriya mugabo mpaye nomero ze aravuga ati ubwo umuntu mu mpaye afite ubumuga bwo mu mutwe ko muhaye imyirondoro kama umuntu atari ko ntacyo ati bagiye kuza bamuhindure bazana uwacu bajyana uwo nguwo. Amakosa nabaza nabo kuri mu rugo bakoze ute batanze umuntu utariwe kandi wacu kuba tuza aho ari tugiye kumureba turamubura. Bamurebye ejo nimugoroba twari tuza aho ari turaza dukora ibisabwa. Haje kuza n'ibintu by'amatestasiyo kuko yari ifashe irangamuntu ya kabiri tugiye gushyiraho nyine. Ubwo birangiye na Dr. amaze kudusinyira tugiye gushyiraho imodoka ngo tumushyire muri serikeye. Dukurikiranye nabo bajyanye uwo wa mbere tugezemo turamubura nyine nuko bigenda. Mu gushaka kumenya ukuri neza, umunyamakuru wa BTN TV yavugishije abo muri uyu muryango ukomoka mu karere ka Muhanga. Umwe yasobanuye ko umurambo bari bahawe atari uwabo, bityo ngo baje kongera guhindurirwa bagahabwa umurambo wabo. Ni ukuvuga ngo byarangiye umugenzacyaha mbwiye ngo umuntu twatwaye ngo si uwacu, atari uwacu neza, bari bamaye ivapoda cyanditseho amazina y'iwacu. Noneho nka nibaza ndetse ko bamushyiramo nimero bagashyiraho n'izina ry'umuhanzanye bakaba bamuduhaye tukamugeza n'aho twagombaga kumugeza kugira ngo abantu bamusezere. Bimeze bite? Ubwo birangiye tugira dute? Barakomeza bamamagara, umugenzacyaha arakomeza bamamagara biba ngombwa ko uwacu noneho muzana n'imodoka ya polise. Ariko kubera ko wari wagendeje icyaha yavuga ati ntabwo mwamutesha agaciro mujya kugurwanira ku gasozi, nimuze Kacyiru tutangirire Kacyiru. Biba ngombwa ko tujya Kacyiru
kugurana na bene umuntu bavugaga ko naho bamutwikiye nyine ngo hahari natwe batwereka uwacu noneho papa wiwe na murumuna we n'amano barayamenya ubwo rero birangira kuko byari nijoro irindwi bari funze Nyamirambo kumurekera ngo bamushyire muri Maruge Umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kubaza ubuyobozi bw'ibi bitaro bya Kakiru impamvu iki kibazo cyaba cyabayeho cyo kwibeshya ku mirambo gusa nibigeze babasha kudusubiza dore ko batubwiye ko tuboherereza ubutumwa bugufi tuboherereje nabwo nibigeze badusubiza si ubwa mbere iki kibazo kigaragaye ko no ku bitaro bya Muhororo ubwo umuyobozi w'ibi bitaro yisobanuraga kubijyanye n'umurambo wari wibeshyweho bagatanga utariwo nawe yagiraga ati watanze umurambo utari uwa nyirawo mo arabipanze mutanga umwe ku muryango utari uwawo biza kumenyekana umuryango warangije gushyingura nibyo koko mu bitaro bya Muhororo hari umuryango waje gufata umurambo mu gihe cyo kuwutanga hatangwa utariwo umusekiriti arabakingurira barajyana noneho bamaze kujyana abari mu utanga umusekirite ushinzwe umutekano niwe waciye muri procedure zose aha abaturage umurambo utubwire ukuntu muri protocole mufite zose ahantu umusekirite ahurira n'umurambo wo muri Moroke ngendi Jehami iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali wejo hagaragaye ikibazo Jeff afite amashusho y'iyo nkuru inkuru yarayitambutse ku mugoroba n'abaturage batuye mu bice bitandukanye byombi hamwe ni mu burasirazuba handi ni mu ntara y'amajyepfo bamwe batuye mu karere ka Muhanga abandi bagatura mu karere ka Bugesera ubwo urumva ni mu burasirazuba no mu majyepfo n'abaturage bagize ikibazo bagira ibyago babura bamwe mu bagize imiryango yabo buri muryango kuri buri ruhande wabuze umuntu hanyuma mu kubura umuntu urumva turi kuwa gatanu ejo hari kuwa kane hari hashize hafi cy'umweru hanyuma kubura umuntu urabize neza ko kugira ngo umuntu wawe yapfuye yishwe biba ngombwa yuko bamugeza kuri Rwanda Forensic Institute kugira ngo abe yakorerwa isuzuma ngo iyo Rwanda Forensic ni ikigo cy'igihugu gisanzwe gipima cyangwa se gitanga ibisubizo cy'ibimenyetso byifashishwa mu butabera ibimenyetso bya gihanga harimo za DNA ikumenya icyaba kisha umuntu kuba hapimwa ingano y'ibi ya y'uburozi reka mbivuge gutyo cyangwa se ikindi kintu gishobora kuba cyakwica umuntu urugero niba uhawe fanta ariko bakavuga ko iyo fanta wahawe yari yarozwe Rwanda Forensic Institute barayipima bakaba bamenya ngo hari harimo ibi n'ibi hanyuma kandi ikindi bamwe bihakana abana iki kigo gisigaye gifite ubushobozi bwo kumacya cyabipima kikabibona hari gupima utu indanga uturanga sano tw'umuntu ku buryo bashobora kumenya ngo umuntu wakoze ahangaha ni runaka bakamenya ngo ni Kevin cyangwa se ni Paula ni ikibazo rero iyo miryango ibiri reka nzi nyikubwire yego umuryango wa mbere wo mu Bugesera bapfushije umuntu witwa Sibomana Fideli Sibomana Fideli ni mwene Manirakiza Wilson batuye murenge wa Mayange mu karere ka Bugesera hanyuma mu ntara y'amajyepfo umuryango wari wabuze witwa Ishimwe Jean Claude Ishimwe Jean Claude yakoze impanuka yego yari umumotari akorera impanuka hano mu mujyi wa Kigali biba ngombwa yuko umurambo we ujyanwa muri RFI kuko buriya bashobora gupima nubwo wakoze impanuka bagasanga ariko wakoze impanuka wasinze ibyo ngibyo RFI irabipima bakamenya ngo uyu muntu yakoze impanuka yasinze asiranse nta kintu turi buze kuvugana nawe cyangwa se kuko buriya n'ibyago bishobora kuba byapimwa niba umuntu akoze impanuka akagugonga Paula hari igihe mu kwiregura ashobora kuvuga ngo ngi impanuka nayikoze bitewe n'uyu muntu nagonze uyu muntu nagonze niwe waje ajya mu muhanda ndamugonga ntaga makosa yarayange icyo gihe asiranse hari uburyo
ibyishyura cyangwa se ntibyishyure niba ukoze impanuka ugapfa asiranse urabizi ko yishyura umuryango yego ariko baramutse basanze icyateye impanuka ibyo birebwaho mu mategeko baramutse basanze icyateye impanuka ari wowe wabigize mu ruhare wari wasinze cyangwa warangaye impanukira ibyo ngibyo rero hari bipimwa na polisi bakavuga ngo uyu muntu n'ubuhamya bitangwa biragaragara yuko yari yarangaye ariko ngiyewe nkavuga ni yari yasinze icyo gihe rero biba ngombwa yuko hitabazwa RFI wa murambo bakawupima mu rwego rwo kugira ngo hazirindwe ibyo mu gihe umuryango wari unakugiye kuregutse ntago twabonye indishyi asiranse nayo ikavuga itari ku uyu muntu ntago twagombaga kumuha indishyi kuko yatwaye yasinze icyo gihe biba ngombwa ko noneho hahitabazwa bya bimenyetso bya gihanga biri buze kwifashishwa hanyuma rero Jean Claude nawe yaje gutwarwa umurambo we wahise utwarwa hehe muri RFI hano Kacyiru abantu babyitiranye iki kigo cya RFI gikorera mu gipangu kimwe n'ibitaro bya Kacyiru ubwo nabyo turaje tubirebeho hanyuma rero Jean Claude urumva no mu majyepfo ishimwe mu Bugesera hariyo undi witwa Sibomana Fideli mwene Wilson uyu Fideli we yaratwitswe aho niho avuka ariko yitwikiwe hano mu mujyi wa Kigali yakaswe ijosi akatwa no kugice kindi urabona hahandi umubyeyi bamubaga baramukata amara arasohoka hanze ibyo birangiye baranamutwika ngirango wabonye umurambo we yego utatwikiriye unatwikiriye byose wabibonye icyo gihe rero nabwo aho yakoraga bagombaga gupimisha umurambo kugira ngo hazamenyekane imvano y'urupfu rwe ni bande babigize mu ruhare ibyo rero bigomba gupimwa ni laboratoire ubwo ni imirambo ibiri yinjiye muri RFL y'abasore babiri batandukanye umwe w'Ubugesera undi w'Imuhanga icyabayeho ni iki rero nari mvuze ngo hari hashize icyumweru icyo cyumweru cyashize imiryango yombi iza kureba wa muntu wabo kugira ngo bajya kumushyingura mu cyubahiro n'ibimenyetso bimaze gutangwa haje kubaho ikibazo cy'uko habayeho kwitiranya imirambo iki kigo cya RFI gifata umurambo wa Sibomana Fideli wagombaga kujya mu Bugesera kiwuhereza umuryango wa Ishimwe Jean Claude bahita bamutwara hehe Imuhanga mu ntara ya Majyepfo ari nabo Kini yaganiriye nabo bamutwara Imuhanga ubwo bagiye kumushyingura noneho babandi bo mu Bugesera bagombaga gushyingura Sibomana Fideli babahereza umurambo wa Ishimwe Jean Claude baramupirikanye hehe mu Bugesera ejo umunyamakuru wacu Iradukunda Jeremy ajya gufata inkuru aganira n'abaturage habaho kwitiranya ibitaro bya Kacyiru ndetse ni yego nino laboratoire turimo turagarukaho irango Jeff aze kureba hariya kugira ngo wenda abantu bamenye icyo turi kuvugaho hariya hasa bibandikireho reka mbimuhe nta kibazo uri kumva ego baba litiranye yego Jeff akarebe namaze kukamuha icyabayeho ni iki bagiye kumushyingura umuryango w'abagombaga gutwara uwo mu Bugesera baje barabe baravuga atariko uyu muntu ntabwo ari uwacu kuko bo deja bazi uwacu yishwe gutya yatemi yakaswe ijosi birangije yatemwe ijosi amaze gutemwa ijosi baramutwika barabanje no kumukura mama none mwebwe muduhaye umuntu tubona n'ubugabo bwe yakoze impanuka nyine ntago uyu muntu ari uwacu abakozi ba ribu nabo muri kino kigo kurumva ibyo ngibyo byanze bikunze RFI ibikora ribu urabizi ko ariko iperereza kugira ngo ibyo bimenyetso bibe bibitswe abakozi ba ribu abagenzacyaha bahageze babwiwe n'abo baturage bo mu Gesera bati ikibazo kimeze gutya baravuga bati kandi karabaye bo bahita bahamagara ba bandi bahe bimuhanga barababwira bati rero mwe muretse gushyingura uwo muntu
kuko dusanze umuntu atari uwanyu mugiye gushyingura ubwo ikibazo kiba kivutse gityo uri kumva ubwo rero haza kubaho ikibazo cy'uko bigenze uko abaturage bati ibitaro bya Kakiru byaduhaye umurambo utari uwacu kuko deja abaturage nago ukuzi hari ahantu yego utamenye uko ibintu byose bikorwa nko kuri kubisobanura umuturage aba yumva byose ari bitari yego nuguva ngo ubwo nari ngiye kubigarukaho ariko mbere yuko mbigarukaho kugira ngo abantu baze kumenya kuba babitandukanya yego ni nayo mpamvu bakuzanye kugira yego nuwa ngo ikibazo cyabaye icyo ngicyo habaho kwitiranya imirambo bamwe batanga kuko urumva mbere yo gutanga umurambo kiriya kigo ntabwo cyuje kijya ku muhanda gufata imirambo imirambizwanwa na ribu ribu yamara kuyizana uyu murambo ibyangombwa byawo n'uyu uyu yitwa gutya mwene runaka na runaka iyo babibonye iyo batabibonye rero bandika ko ari umuntu nyine uri unknown hanyuma ngo hakabaho kuvuga ngo umurambo habonetse umurambo uyu n'uyu iyi mirambo banyirayo batabonetse ubwo nyine ribi ifatanije na rifaye barayishyingura na leta birumvikana hanyuma rero ubwo ribu yitibabwire ati uwo murambo mugiye gushyingura si uwanyu biza kubaho nyine ubwo bangombwa ko bagara umuntu kurumva bamaze kumenya ayo makuru ntabwo wabushyingura umurambo ntabwo wabugishyingura umurambo utaruwe gusa ikibazo kiriho nuko bamwe mu baturage muri uyu muryango umwe muri iyi miryango bari barabuze ubushobozi bwo gushyingura umuntu wabo babura ubushobozi bwo kuza kumufata ariko biba ngombwa ko habaho guterateranya baraza baramufata baramutwara bamugezi wabo ubu ikibazo kiriho nuko harimo ababuze n'ubundi ubushobozi bwo kugarura uwo murambo ubwo niba bamwe bari buze kufata bakawutwara hariya hanyuma bagahita bajya mu Bugesera gufata yo kongera kubuze urumva nabyo ni izindi mvune ikibazo rero cyabayeho n'iki abantu benshi ubwo twagira ngo dukureho urujijo nuko abantu benshi bari bazi ko ari ibitaro bya Kakiru byakoze ibi ngibi ntabwo ari ibitaro bya Kakiru kwitaro bya Kakiru ntabwo bijya byakira imirambo imirambo yakirwa na RFI iyizaniwe nabwo na RIB kereka ramutse aguye mu bitaro hanyuma yagwa mu bitaro bikaba ngombwa ko ibitaro biri buze kwifashisha abo bahanga bakaza gufasha bugatwe muturebera uyu muntu yazize iki yageze aha byagenze gutya na gutya ariko yari umuntu wagize ka nkiriya uri hanze bihita bimenyekana ko byanze bikunze hari abantu runaka bashobora kuba bagize uruhare muri urwo rupfu hanyuma rero iki kigo cya RFI cyangwa se yahoze yitwa Rwanda Forensic Laboratory iri gukorera muri Kakiru mu murenge wa Kakiru hari ibitaro bya Kakiru muri rusange aho biri nuwa ngo byombi uyu ni umuyobozi wa RFI byombi biri mu gipangu kimwe ndetse nino RFI inyubako ikoreramo kereka inshyashya ziherutse gushyirwaho kugira ngo yaguke zahoze ari inyubako z'ibitaro bya Kakiru byahoze ari bya polisi yego nuwa ngo uzumva n'umuntu akubwira ati ibitaro bya polisi ku Kakiru ibitaro byahoze ari bya polisi ariko ntabwo bikiri bya polisi ubu ngubu bisigaye byitwa ko ari ibitaro bya Kakiru impamvu byitwaga ibya polisi ni iyi nuko iyo mirambo n'ubundi yapimirwaga muri biriya bitaro byari bya polisi ariko nyuma y'uko umwaka w'2018 guverinoma y'u Rwanda ishyizeho kino kigo ino laboratoire byabaye ngombwa ko za nyubako na bimwe mu bikoresho bakoreshaga byose biva kuri ku bitaro bijya kuba none ibya cyakigo urumva byose ni ibya leta bijya kuba noneho ibya cyakigo cya RFL hanyuma muri 2023 kugira ngo kino kigo cyaguke noneho nyuma yuko babona yuko serivisi gitanga zisigaye zirenga imbibi z'u Rwanda hakazamo n'abanyamahanga baza gupimisha ibimenyetso bigiye bitandukanye buriya bapima iby'imbu bapima iby'imbu ushobora kubazana ukavuga uti iri sasu ngiri bakaba bapima bakamenya ngo iri sasu ryavuye mu mbu ndiyi n'iyi yakorewe ahanaha yaguzwe n'umuntu uyu n'uyu bikagenda gutyo hanyuma rero muri 2023 iteka rya perezida nari kwibuka neza nimero yaryo ariko ubwo turaza kuyireba ariko iteka rya perezida binyuze mu nama y'abaministre mwaka w'2023 mu kwezi kwa gatandatu iki kigo cyaje guhindurwa izina kiva kuri Rwanda Forensic Laboratory kiba Rwanda Forensic Institute mu rwego rwo kugira ngo cyaguke kibe cyanagaba amashami ubwo rero abantu babyitiranyaga n'ababyitiranya iyo umurambo kuwa ahantu ntabwo ubutwawe mu bitaro bya Kakiru cyangwa mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kakiru oya ubutwawe muri laboratwari y'ibimenyetso bya gihanga
byifashishwa mu butabera nubwo bombi bashobora kuba ubona ko bari gukora mu gipangu kimwe ariko uzacunga iyo uri kwinjira hariya neza imbere y'ibiro y'ikicaro gikuru cya polisi y'u Rwanda birarebana iyo uri kwinjiramo hari icyapa cy'ibitaro bya Kakiru kiri hakurya y'umuhanda iburyo winjira hakaba na kino kiri bumoso iyo urimo kwinjira cyo kikubwira yuko hari Rwanda Forensic Institute iyo ukinjira rero ushobora gukomeza ukajya mu bitaro hepfo ariko iyo uje muri Rwanda Forensic Institute uhituka ati bumoso bwa uhitubona abapolisi bakuyobora baraho ngaho ubwo rero nuko nguko bimeze aka kanya turi kuvugana Iradukunda Jeremy yagiye turabyita gutabara ariko no gushaka amakuru yagiye kureba umuhango wo yitabiriye umuhango w'ishyingurwa ry'umwe muri bano banyakwigendera bombi bari bagize ibyo byago umwe yarishwe undi akora impanuka ariko yitabira umwe muri iyo mihango ikindi cya kabiri turi kugerageza uko ninjiye hano turimo tuvugana n'ubuyobozi bw'iri laboratwari kugira ngo baduhereze amakuru nyayo nyirizina ikosa ryabaye iri ikibazo cyabaye iri kihe kuko ntagara ubwa mbere bibaye wenda muri umwiravuga ngo iyo baduhaye amazina yari umwana wacu yego baba haye mbese amazina ari umuntu wahaye umuramba atariho umubira atariho hanyuma ubwo ngubwo turaza kumenya byagenze gute ikosa ryabaye ryande ese nabo imirambo yatanzwe na wa musekirite nk'umwe yuko bitaro by'imuhororo mwaka ushize ngira ngo babyisobanuye imbere ya parke bavuga bati umurambo watanzwe n'umusekirite ubwo turaza kumenya niba ari umusekirite wawutanze cyangwa se harabayemo kwibeshya ni imashini yibeshye ni umukozi wibeshye cyangwa n'abaturage bibeshye ubwo ibyanze bikunze turaza kumenya amakuru arambuye kuri kino kibazo Jeremy namara kuvaho turaza kuba twabonye uruhande rwa Rwanda Forensic Institute batubwire ikosa ryabaye ryande cyangwa se ikibazo cyabaye kihe cyangwa se ni na Ribu wenda yabikoze Ribu ishobora kunyuranya ayo mazina kubera yuko mbere yuko umutwara ni Ribu imuzana ni Ribu izana umurambo hari na mbere yuko hatari kuba hari birabimenyetso by'uwatwitswe n'uwagize gute Baba shimwe na nuwari kubimenya rwose pe ubwo reka twizere ko byanze bikunze turaza kumenya kuri nyuma yahangaha ushobora gusanga ikibazo ari Rwanda Forensic Institute cyangwa se ari umukozi wa Ribu waje gutanga uburenganzira bwo gutwara iyo mirambo kuko ntabwo umuturage azangabwire Rwanda Forensic Laboratory muri mumereza umuntu wanje oya iyo yazanywe na Ribu bica muri process ya Ribu kazana ibyangombwa bigaragaza ko umuntu ari wawe koko hanyuma bikaba ubwo turaza kumenya ngo ikibazo kikiri hagati yande yaribu ndetse na Rwanda Forensic Institute. Ngira ngo rero abantu benshi barabisobanukiwe hari abantu batabyumvaga bakumva yuko biranyine byose bikubiye mu bitaro bya Kakiru njye ngo bisobanukiwe. Oya wa murambo mubona batwara ku muhanda wishwe wagize gute. Uya huye ushobora kuba yapfiriye nko mu rugo bakajya kumusabira morgue ntago bamujyana muri laboratoire ngira ngo nawo umuntu ashobora kuvuga ati none ndamujyana ntago ari byo ni ibintu biba bitandukanye bamwe bakora aha abandi bagakora aha ibintu biratandukanye yego ngira ngo babashije kubisobanukirwa ubwo turakomeza dukurikirane byimbitse baze gukurikira amakuru ubwo yacu ya saa tatu byose niba byamaze kuboneka baraza kumenya ukuri kwabyo n'impamvu reka ngushimire cyane kaja urakoze cyane nanjye ndagushimiye.